ishema ry'urwanda iharanira ukuri ubutwari no gusaranganya ibyiza by'urwanda Banyarwanda, Banyarwandakazi, uyu munsi tariki ya mbere Nyakanga 2021, umunsi twizihizaho imyaka 59 tubonye ubwigenge mu gihugu cyacu nyuma yo gusezerera ubutegetsi bw'abakoloni. Ni kuri iyi tariki mu mwaka w'1962 ku nshuro ya mbere ibendera ry'igihugu cyacu umutuku, umuhondo, icyatsi n'inyuguti ya R byazamuwe bwa mbere mbere y'icyicaro cy'umuryango w'abibumbye. U Rwanda ruba Repubulika, Abanyarwanda baba abenegihugu bacyo barwo, imipaka y'igihugu cyacu isohoka mu gicucucucu cy'intara z'ubukoloni ijya mu mucyo w'ibihugu byigenga. Kuva uwo munsi u Rwanda rwavutse ari u Rwanda rw'Abanyarwanda. Nk'uko tubizi, ibihugu byinshi bya Afurika ndetse n'ibyo mu yindi migabane y'isi habayeho kunyura mu mateka atandukanye meza n'amabi mbere yo kugera ku bwigenge nyabwo. Umunsi w'ubwigenge ku bihugu byose ni umunsi ukomeye cyane, aho haratwa ibigwi byagezweho hiyushywe akuya mu nyungu z'abenegihugu bose. Umunsi w'ubwigenge kandi ni umunsi wo kumurika ibirango by'igihugu mu rwego rwo guha agaciro amateka y'igihugu meza n'amabi, hakigirwa ku makosa yakoze kugira ngo atazasubirwamo, hakaratwa ibyiza byazamuye abenegihugu nk'urugero rwiza ruhesha ishema abanyagihugu bose. Birababaje cyane rero ko mu bihugu byose byo ku isi u Rwanda ari cyo gihugu cyonyine abicaye mu myanya y'ubuyobozi batizihiza ayo mateka abanyagihugu bateyeho intambwe bwa mbere bitwa igihugu gifite ubuzima gatozi bwacyo. Iyo myitwarire ubwayo itesha agaciro inzego abo bayobozi bicayeho. Ni gute wasaba abaturage kubaha Repubulika kandi upfobya ivuka ryayo? Ni gute wasaba abenegihugu kubaha umukuru w'igihugu mu gihe yagiyeho amaze kwivugana uwamubanjirije, akagerekaho kumuharabika no gukomeza guhungeta umupfakazi we n'urubyaro rwe? Birababaje kubona Abanyarwanda baraharaniye ubwigenge bw'igihugu cyabo, ariko kuva muri Nyakanga 1994 abicaye mu myanya y'ubuyobozi bw'igihugu bakaba barigize abakozi babampatse igihugu kurusha uko barengera inyungu z'abenekanyarwanda. Birababaje kubona abana b'igihugu baravukijwe uburenganzira bwo kwiga, kumenya no kuganira ku mateka y'igihugu cyabo uko yakabaye, haba mu byiza haba mu bibi, ahubwo bakajyanwa mu ngando aho bahatwa icengezamatwara rigendera ku marangamutima agoreka amateka agaharabika abababanjirije, ari nako ahimbira amacakubiri mu Banyarwanda. Iyo politiki ya FPR Inkotanyi yo gushimuta abana b'igihugu mu mateka yabo ikaba yafatwa nk'ubuhemu ugirirwa abejo hazaza b'u Rwanda harimo n'abana babo, kuko ngo abatazi iyo bava ntibamenya n'iyo bajya. Birakwiye rero ko Abanyarwanda twese hamwe duhaguruka tukarwanya politiki mbi ya FPR Inkotanyi yadushubije muri gihake na gikoronize, aho Abanyarwanda bose bitezweho kuvuga no gukora ibishimisha
abategetsi gusa kabone niyo uburenganzira bwabo cyangwa inyungu zabo muri rusange zitsikamiwe. Bitabaye ibyo bakamburwa ubwenegihugu, bakagirwa abanzi b'igihugu, bagatotezwa, bagahimbirwa ibyaha, bakicwa urubozo bazira gusa kuvuga uko babona imiyoborere y'igihugu cyabo. Birakwiye guhaguruka tukamagana umuco mubi wa FPR wo kugira kwigira abakozi babamatse igihugu, bakohereza abana b'u Rwanda mu ntambara zo kurwanira no gupfira inyungu zabamatse igihugu, ari nako himakazwa umuco w'imiyoborere ishingiye ku gitugu no ku bugizi bwa nabi, aho kubaka umuco w'iterambere ry'igihugu binyuze mu bikorwa by'ubwubahane n'ubwumvikane. Banyarwanda, Banyarwandakazi, rero mureke twese dushyire hamwe, tugere ikirenge mu cy'abakurambere, twamagane gihake na gikoronize byagaruwe na FPR Inkotanyi, duharanire gutera imbere ubwigenge no mu bwumvikane. Murakabaho mu ishema ry'urwatubyaye. Murakoze. Rwanda rwacu, Rwanda gihugu cyambyaye, ndakuratana ishyaka n'ubutwari. Iyo nibutse ibigwi wagize kugeza ubu, shimira abarwanashyaka bazanye Repubulika y'Indahinyuka. Bavandimwe, Urwanda rwacu twese nimuhaguruke, turumbatire mu mahoro mu kuri, mu bwigenge no mu kumvikane. Impundu nizivuge mu Rwanda hose, Repubulika yaguye ubuhake. Ukoronize bariye nkifunize, shingu muzire mukarasi, waduhaye kwitorera abategetsi. Banyarwanda, abakuru namwe bato, mwizihiye u Rwanda, turubumbatire mu mahoro mu kuri, mu bwigenge no mu kumvikane. Bavuga Rwanda mwese muvuzi mpundu, demokarasi yarwo iraganje, twayiharaniye rwose twese uko tungana. Gatutsi, Gatwana, Gahutu, namwe Banyarwanda bandi mwabyiyemeje, indepandansi twatsindiye, twese hamwe tuyishyigikire, tuyibumbatire mu mahoro mu kuri, mu bwigenge no mu kumvikane. Nimucyo dusingize ibendera ryacu, arakabaho na Perezida wacu, barakaba abaturage b'iki gihugu. Intego yacu Banyarwanda, twishyire kandi twizane mu Rwanda rwacu. Twese hamwe twunga ubumwe, nta mususu dutere imbere, ko turubumbatire mu mahoro mu kuri, mu bwigenge no mu kumvikane.